Wiriwe, umeze neza, waramutse, sinzi isaha urebeye ino video. Aha ni Chef Jamal 250, nabategura umuceri uri vegetable rice. Reka tuwutangire turebe ibyo twateguye, reka dutangire. Ni Chef Jamal 250 w'u Rwanda. Umva si uwo muceri se ubonye uburyo wari umeze se, wasaga neza, ushobora kuwutegurira umuryango wawe, umushyitsi wawe ndetse nawe wangu nawe wawitegurira abantu. Ikintu turi bukeneye cya mbere ni umuceri, dukenere ginger, tangawizi, dukenere Maggi, iyi ni Maggi isanzwe, ni uko ngiye nkunda iyi ngiyi isosi, dukenere vegetable masala, kanyegereza hano, vegetable masala, dukenere biryani, apana biriyani uriya w'umusitari, dukenere igitunguru, pavuro, dukenere iki kintu ngiye kiri kunsetsa. Ubanza urebe no poro ukuntu ingana, Allahu Akbar. Dukenere puwaro, dukeneye mushroom, ibihunywa uko bitagaragara neza uru rumuri rwa telefone ndakeka ari rwinshi ya. Dukenere ibihumyo, dukenere inyanya kuko tugiye guteka vegetable rice, siko bimeze. Dukenere amashaza, karoti, hagize bora bazita ngo kira amashaza, karoti, ndabyibagiwe mwiha imiteja. Dukeneye n'imiteja. Rero impamvu rero nkoresha rero zino bora ziri frozen, wanga ahantu ndi birajinanye kuba nabona zino bora ziri fresh nyine, karoti, amashaza n'imiteja. Kandi nanone iyo bibonetse biba bihenze byata na buriya kano do. Amafaranga rero dore ngaya, aka ngaka urabona kaguze amabayisa, ni amabayisa 55, 505. Ubwo tuyashize mu manyarwanda ndakeka ari nk'2000 gutyo. Okay, reka dukomeze, reka tuve kuri ibyo. Ufite persil ushobora kuzikoresha, ariko ngiye gukoresha coriandre. Izi bora bazita coriandre. Shado zari zatangiye maze no gupfa. Ibintu ngiye bijya bimbabaza ukuntu ngura ibintu sometime bikamfana kubera nta mwanya mba mfite. Okay, reka dutangire video yanjye. Nimba ufite ikibazo icyo ari cyo cyose cyangwa ikintu nahise nangira naho nahise nangirana n'inuza n'ibitomato byanjye nyine, ibinyanya ndabikatagura uburyo buri cube, ariko making sure ko nka si ibintu biringaniye, apana ibintu binini cyane. Mfata pavuro zanjye nzikata uburyo buri cube, gake gakeya nyine niturije. Mba mfite sha umutuzo, mana yanjye, mba nitonze cyane. Ndangije mba mfashe ibitunguru nabyo mbikata kimwe n'inyanya na pavuro nyine cube, mba mfashe mushroom zanjye zo nazikase ubuntu nyine buhagaze, ubundi tubwita ubujulienne, ah? Apana wowe julienne, ntabwo ariwe ndi kubwira. Mba mfashe nyine bwa bucoriandre bwanjye nabwo ndabucopinga gake gake niturije, mbacizeho amazi y'umuceri nari nayashizeho nyine kare nyine mu gihe nyine ndi kubitegura. Amazi y'umuceri amaze kubira nyine haba harimo nyine utuvuta dukeya kugira ngo umuceri wanjye utaza gufatana. Nyine mba nshizemo umuceri wanjye birabirana, bimaze nyine kubirana umuceri umaze nyine gushya, buriya mba nashizemo amazi menshi. Iri ngiri buriya niryo banga amaresitora yose akoresha neza. Agira umuntu ukubwira ati ngo ngiye nteka umuceri ngo ntufate mu isafuriya, byose ni ibiki byose byabaye. Ikintu nakoze nyine, umuceri wanjye mba nawushize nyine mu mazi menshi. Ikintu nakoze nahise, nimba udafite akayingirizo nyine kameze gutyo, wawumenena abana. Urabona uburyo umuceri uba umeze, uhita umera nka basmati gutyo. Mujya kurya mu maresitora ubundi bakabutuburira, uko niko kuri, niko niwo muceri mujya ngo ni basmati, kandi uwo nguwo ni umuceri usanzwe. Ikintu nakoze, nashizemo amavuta, nshiramo ibitunguru byanjye, nshiramo pavuro, nshiramo za seleri, puwaro, nshiramo ya miteja yanjye nyine naberetse. Maze gushiramo ya miteja yanjye n'amakaroti n'amashaza, ndongera ndasimbiza gake gake. Amaze gusimbiza gake gake, ikintu nakoze nese nongeramo ginger, ariko nashizemo nyine ifu ufite. iri fresh ushobora kuyishiramo. Ndangije mba nshizemo biriyani, apana biriyani umwe w'umusitari, mumbabarire. Ngeze aho ngaho mba nshizemo vegetable masala. Maze gushiramo vegetable masala, umva ihumuza, uzayitrayinge, jya Kimironko urayibona. Mpita nshiramo umunyu wanjye. Maze gushiramo umunyu, nshiramo Maggi. Buriya niyo Maggi, sosi Maggi, reka mbabwize ukuri, ukimara kuyinyanyagizamo gutyo, Allahu Akbar, bihita bihumura ku buryo n'abaturanyi bahita bamenya ko wa muhungu wanyu atetse. Iradukunda Jamari. Maze kuyishiramo nyine ndavanga neza. Maze kuvanga neza, nyine kwa nyine urabizi ibintu nyine by'ibiboga rimwe na rimwe biba bifite ibintu byibizemo ukuntu. Iyo amazi amaze gukama napfundikiye, mba nshizemo wa muceri wanjye. Iyo amazi amaze gukama, wa muceri wanjye utetse, ndavanga, making sure yuko ikirungo cyageze ahantu hose nyine, ya sosi nyine ya bya birungo nyine nashizemo nyine, ko umuceri nyine uhinduye ibara. Ikintu nakoze, nahise nongeramo udutomato twanjye nyine, twa tundi nakase. Buriya twudushiramo nyuma kuko inyanya zo ziba zoroshye bya hatari. Rero ikintu aho ngaho rero usabwa ni ugukora subscribe, ukajya no kuri TikTok yanjye, ni Chef Jamal 250, nayo ukama like, ukandalikinga comment nayo ibikenewe, ukambwira icyo ukeneye kumenya nacyo nkakigutekera. Dore mwansabye yuko nabatekeye umuceri vegetable, ndabikoze cyane kandi nabakundaga. Reka mbanze mbikurikirane, numve uko Imana igira neza. Cawu cawu, tuzabonane muri video y'ubutaha muzasaba. Buriya iyo natinze gupostinga ntabwo muba mwasabye video. Urakoze cyane.